ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bwejo amarirurira urira none nibwo buhamya bwawe bwejo tumbira Yesu niwe gisubizo cibibazo wibaza ku buzima bwawe. Bakunzi bakwizera mu cyenda TV nigera kwa mugwe neza umeze neza nk'uko bisanzwe ku mikoro muri kumwe na Nina Nishimye inyuma kuri kamera akaba ari David hama uno munsi ndayo tuye nkaba twazanye dufite umutumire mwiza cyane asa neza bwiza cyane from hama uyo nawe si wundi reka tumusabe yibwire tubaze amazina yiwe yivuge ndabaramukije meko mbraho ego turashima namwe ni bon na mauro ke mwo bamwitwa bande nitwa Nitezo Frank cyangwa Aime Frank nkuko wenda benshi babize ushaka kutubwira ko Frank c'est qui ya murakoze nkuko navuze amazina yanjye hano ndi ni mu rugo ariko nje nkuze kuba ndi Kigali kubwa impamvu z'imirimo ndetse n'amasomo niho nakunze kuba ndi cyane ndi umukristo ndakijijwe nsengera I Kigali mu itorero bita Calvary Temple hano mpari kubwa impamvu z'umuryango ndi umusiribateri cyangwa se ndi singo mu yandi magambo ndumva ari byo ata amasomo arimo nica ikintu kindi ukora hari ibikorwa by'Imana tout simplement cyane murakoze amasomo nyahejeje vuba na nasoje muri uku kwezi kwa mbere ngo nasoje kaminuza indi mirimo makora ni imirimo y'Imana ndetse n'akandi kazi ka buri munsi gasanzwe nibyo bintu bandi gukora hari ariko cyane cyane ni kariyeri yanjye y'uburirimbye nibyo nkuze kuba ndimo cyane mu Rwanda warumaze imyaka ingahe wavuze ko imuhira ni n'u Burundi mu Rwanda niho nakuriye kuva ndi umwana muto w'imyaka ngira ngo 7 8 gutyo iko mbitekereza niba nibuka neza urumva niho nakuriye mba muri famiye ngira y'imiryango ngira abavandimwe tubana yo kuva ico giye kugeza na no urumva hashize imyaka myinshi cyane yani iyo myaka yose wagumye hari utarazi Burundi oya narazaga kenshi je kureba umuryango famiye nkongera ngasubirayo none Frank iyo uri mu Rwanda nicaye kintu ubura wumva ukumbuye Burundi Burundi yarashuha Burundi yarashuha iyo twagize imbeye Kigali twumva dukumbuye Bujumbura ariko nkumbura umuryango bavandimwe nabandi bavandimwe muri Kristo ubwo ndavuga mu nsengero abakristo za ministeri inshuti n'abavandimwe nibo bantu nkumbura cyane ahandi hantu nkunda gukumbura Bujumbura ni kuri Tanganyika nkunda kuja iyo ndi hano ndahakumbura okay ndashaka kubaza urakumbura umuryango okay ni vyiza niki ntiyahe fungurwa ukunda gufungura ni uri mu Rwanda ukavuga ati iki kintu vraiment ndakumbuye kugifungura uri mu Burundi cyane ndi Burundi imikeke eh nago dukunze kuyibona ara cyane iyo ndi hano mba numva nyikumbuye cyane ani kweki ushima kuririmba izindi z'abandi ubya canke ofisi ziwawe ariko je je ndakuziko amura numva abandi ari bo baziririmbye ego ya murakoze uburyo natangiyemo natangiye ndirimba mu maministeri amakorale ndirimba indirimbo z'abandi nibyo natangiye nkora cyane ni nabyo nashizemo imbaraga cyane kuko niho natangiriye naje guhishurirwa ko ngomba gukora nizanje nyuma 2020 nibwo natangiye gukora ku giti cyanje urumva ni iminsi mike ishize rero ubu nibwo ndimo gutangira kubidevelopa gahoro gahoro kubera ko nico gihe rero natangiriye kuz'abandi bita bigira imbaraga cyane niyo mpamvu abantu babimenye cyane ariko nizo natangiye zo gukora zanje mu minsi mike ishize
zirimo kugenda zikundwa gahoro gahoro nabyo ndimo kugenda mbifatikanya byose ari zabanda rizanje twese no kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo uko umwuka dushoboje nica duhaye nico dutanga ah ndishimye uko ngene ubivuze ya channel yanjye ya YouTube yitwa Aime Frank official ugiye usanga indirimbo zanje ariko ukeneye no kureba ibitaramo bimwe na bimwe nagiye nkora bitandukanye ushaka gusura channel ya YouTube yitwa Watch Film ni channel yindi dukoresha Kigali na nayo ishobora gusanga ibitaramo byinshi tagiyaho ni nyinshi nagiye nkorera ariko wenda izo nakureho cyane niyo Watch Film indi yitwa Himbaza TV ni channel zikorera mu Rwanda ushobora kubona ibitaramo byanjye cyane ariko ni indirimbo zanjye bwite nyine uzisanga kuri iyo channel yanjye yitwa Aime Frank official bakunze bakwizera mu cyunda TV murumva yuko Shane yitwa Aime Franck mushaka kumuraba mukomeze kugenda kumuraba ndetse tumuteze imbere mukagira na subscribe urumva mukagira ma like juste partage kweki tukomeze kwamamaza butuma bwiza biciye mu ndirimbo ya nubwo naje muri gahunda z'umuryango ariko ntibyambujije gutaramira Imana hamwe nabera ndabiswani Burundi hari abantu benshi badukunda bahari bagiye badusaba kubana nabo kandi twarabikoze kandi twagiye tubona kugira neza ku Imana Imana yabanye natwe wow ubu yani nk'ubu waje mu Burundi par exemple nk'ubu abaririmbyi bamwe bagusavye yuko mushobora kuririmbana yani ko bemerera cyanke ufumva gute turakijijwe ntidushobora kubesha ntabwo ari byiza kubesha urebye muri gahunda zanzanye gahunda zo gukora indirimbo cyane ntizirimo kubera ko ni ikintu kiba gikwiye gutegurwa neza ikintu ubwiye gushira hanze kizamara imyaka myinshi utazi ni ikintu ugomba gutegura umwanya munini n'uwo wifuza wenda ko mukora n'indirimbo urabanza n'indirimbo ukayumva mukayitegura ukumva koko uko abantu bakumenyereye cyangwa ubutumwa cyangwa ubutunzi cyangwa ikintu runaka ushaka guha abantu nubwo wenda tuba twayikoranye n'undi muntu bangomba kubiha agaciro nk'uko nshobora gukora ikintu canje kugira ngo gitange umusaruro abantu umusaruro banyitezemo nakukanya bawubone urumva rero sinaje niteguye kuba nakora indirimbo ane gushumbura bizoshika hamwe n'Imana bibe umugambi w'Imana ibintu by'Imana bitandukanye bishobora kuba nkuko wenda ngiye ndi kubitekereza ko bidashoboka ariko kubera impamvu z'Imana bishobora kuba ariko muri gahunda ngiye zanzanye izo ngizo simbitekereza cyane n'uwabitekereza cyangwa akabyifuza twabiganiraho tukareba igishoboka kaba ari cyo dukora Frank merci David yuko utamerewe neza urarushe cyane kuvuga wa mirimo tumaze iminsi uri kurakora nashaka ndagusaba ikintu kibi juste undirimbire tugato gato tu simplement ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bwejo amarirurira urira none nibwo buhamya bwawe bwejo tumbira Yesu niwe gisubizo cibibazo wibaza ku buzima bwawe pourquoi ce mu ndirimbo murakoze indirimbo n'indirimbo ifite amateka maremare ku buzima bwanjye nayiso 2020 2020 ariko sico gihe nayandikiye nari nyimaranye imyaka 2 uko nayivuze n'indirimbo ifite amateka maremare nari nyimaranye imyaka 2 nari mfite ikibazo cyari kinkomereye cyane mwukaranganiriza ico gihe arambwira ati ibibazo uri munyuramo none nibwo buhamya bwawe bwejo hama ndanegosia ndavuga ati noneho iri jambo mpaye rirakomeye ngomba kurihimbamo indirimbo ariko banza undemere ubwo buhamya numara kundemera ubwo buhamya nanje nzabona kubibwira abantu ariko namaze kubona ubwo buhamya
nabigeze 2020 ndabyibuka hari nijoro ico gihe ngira ikibazo kitoroshye zari saa sita za nijoro ndakeka abantu mwari umva ikinyarwanda barabyumva ni kimwe n'ikirundi byose ni kimwe hanyuma byari saa sita z'ijoro ngira ikibazo numva umutima urambwiye nsoma bibiliya igitabo ijambo ry'imana maze gusoma ijambo ry'Imana nasomye igitabo cy'Abaroma igice cya mbere sinagira ikintu nkuramo ica kabiri ca gatatu ca kane gatanu gato ubwo ni nijoro ngeza ku gice cya cyenda hari saa kenda za nijoro igice cya cyenda abantu bagira bibiliya barasoma murongo wa 17 harimo ijambo rivuga ngo ibyanditswe byera sinzi mu kirundi ubwo baraza kubasoma ibyanditswe byera byabwiye Farawo biti icyatumye Imana ikwimika no kugira ngo ikwerekanireho imbaraga zayo ni ukuvuga ngo bisanga rya jambo maranye iminsi ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo icyatumye Imana ikwimika impamvu ibiriho none bikuriho no kugira ngo Imana izabyerekanireho imbaraga zayo nimara kwerekana imbaraga zayo izabisubije cya kibazo nizo zantahe cyangwa se ubuhamya uzatangije mpita numva ko ari cyo gihe cyo gusohora iyo ndirimbo donc mu magambo make nagize igihe cy'intambara cyangwa se ubutayu cyangwa ibibazo bitandukanye hamanyuma Imana iza kundemera intahe nico gihe numvaga maze gusubizwa ko ngomba gusohora iyo ndirimbo nice Merci. Ego. Wavuga ko wavuze yuko wishimba te. Serious. Ego. Nawe mfite ubu nyine. Ariko abantu bakurikira wenda imbuga ngenda nkoresha hari ijambo nkunda gukoresha kuri WhatsApp, Instagram n'ahandi. Ijambo nkunda kwandika rivuga ngo ejo ni heza. Nawe mfite uyu munsi ariko ejo ni heza. Ego. Ejo ni heza. Turamwiteze. Yego. Azaboneka kuko Imana yaravuze ngo si byiza ku muntu aba wenyine. Izaturemera igihe cyayo nikigera. Wow. Oh, sinzi yuko uba ufise verse imwe. Yise yora ifashe ubutima bw'iwawe. Jite ukayitubwira ndetse n'abakunzi bako yadubwiye ugasanga bo bona abonyene irabafashije. Ya murakoze cyane mfite umurongo ni myinshi bibiliya yose shaka umwe bibiliya yose iradufasha ariko ya murongo cyane urimo kumfasha muri iyi minsi nuriya nakubwiye abaroma ibice 9:17 kubera ko hanini message wenda abantu bakunda gukurika ibitaramo byanjye cyangwa se n'indirimbo zanje message ibirimo hanini cyane 80% niyo kuremesha abantu ivyizigiro gusubizamo abantu ivyizigiro kubera ko ibigeragezo nibyo bintu kenshi bikunda gukura abantu ku mana bikanabaca intege rero niyo message mafite cyane niyo mpamvu nariraje nti ndaho ngo ibyanditswe byera byabwiye Farawo biti catumye Imana ikwimika no kugira ngo ikwerekanireho imbaraga zayo impamvu z'ikibazo cyangwa ikigeragezo ufite uyu munsi wa none niba ushonje niba urwaye niba ufite ibibazo niba ufite ingorane biriho kugira ngo bizaremo ubuhamya bw'ejo bizokuremera intahejo uzotanga intahe izina ry'Imana rishobora guhabwa icubahiro irindi jambo riba muri Malaki sindi kwibuka neza ni gica 8 ngira cya kabiri ngira ngo umurongo wa 8 niba nibuka neza rivuga ngo yewe mwana w'umuntu we icu witeka gushakaho niki witeka yakweretse ikizi cyari cyo niki bicari icu witeka gushakaho no gukora ibyo gukiranuka gukunda kubabarira kugendana n'Imana wicisha bugufi aho hantu migiramo ijambo amagambo abiri kugendana n'Imana hama wicisha bugufi ayo magambo ndayakunda yombi cyane irindi jambo rya gatatu ni ijambo riba muri Zaburi 138 nanarihimbyemo indirimbo rivuga ngo Uwiteka yaratwibutse ubwo twari ducishijwe bugufi kuko imbabazi ze zihoraho ituka ryose
Murakoze nibyo. Ego, merci beaucoup. Ama nizere ko abakunzi bakwizera mu cyenda TV muhezagiwe cyane. Kuri umwanya twari kumwe na Frank. Ego, rero Frank nagomba ndagusaye nakaheka jamushaka kubwira abakunzi bakwizera mu cyenda TV. Ya, ikintu cya mbere nababwira bakore subscribe, like, share na comment. Sinzi niba ari ko bivuga mu kirundi. Barabyumva na basirimu cyane. Barabyumva ikintu cya mbere ni ukubashimira mwebwe mwa mwatekereje kugira ngo abantu babashe kutumenya ndetse no gukurikira ibintu byinshi bitandukanye nivuga ubutumwa rikomeye Imana iba umugisha kandi ikomeze kubagura kindi kintu nabwira abakunzi banje ndabakunda cyane benshi ntagombazi baranzi abandi baranyandikira ari benshi ndabakunda pe kandi kintu no basaba kugeza ubu nyine mudushigikire mu buryo bw'amasengesho njye mudusengera aho mubonye ibiganiro cyangwa se mubonye indirimbo ukoreshe n'abandi ejo narimo vugana n'umuzungu uri Belgique abana n'abandi bantu b'abanyarwanda bahaba iwe afata indirimbo akazireba gusa akanezerwa atarimo kumva nibyo bavuga arimo kunsaba ngo nzakore season yo kurima indirimbo zishongereza nukuvuga ngo ukora share ugasharinga n'abandi kugira ngo tubashe kwagura ubwami bw'Imana kandi nzi neza ko ibyo dukora kubera impamvu tutajya tubireka nuko tuzi ko tubiba imbuto ikagira umusaruro nibyo bidutera imbaraga zo kongera gukora nibindi rero mujye mwandika ama comment n'uteke n'indirimbo wandike muri comment turazisoma ico wifuza ushaka kuvugana natwe mfite Instagram nitwa Aime Frank wanyandikira ufite icifuzo runaka tukavugana ikintu gikuru cyane no kudusengera hama ufite n'amafaranga menshi kwaduha n'amafaranga je ntago njya ntinya kubivuga kubera ko tujya muri studio tugakora indirimbo n'amafaranga gukora amashusho y'indirimbo n'amafaranga sindi kuyasaba ariko uyafite ukumva ko ugomba guhe njewe na naronse umugisha mwinshi bivuye mu gutanga ico nkunda kukivuga cyane sinshobora kuja mu nzu y'Imana ndafite ishikanwa numvise ariko bavyita mu kirundi twe tuvyita amaturo ndafite ishikanwa ujuza mu nzu y'Imana ufite ishikanwa umuntu nakunezeza nagufasha umugiriro umugisha na umubibemo umugisha Imana iba umugisha ndabakunda kandi Imana ikomeze kubarinda umuntu wese udukurikiye aho hari Imana ikuremera ubuhamya bw'ejo murakoze ego merci beaucoup ama bakunzi bakwizera mu cyenda TV ndabashimiye ku kanya bakomeje kudukurikirana ndi kumwe na Aime Franck murumva ko ikiganiro cyacu cyari kimeze neza nizere ko mwahitagiwe cyane ama Aime ndagombye kandi gushimira merci beaucoup ya ama warahitagiwe cyane ego hama ndabashimiye cyane cyo ndabasaba mukomeze kugira like mugira subscribe mukomeza kudukurikirana nko bisanzwe kuri micro ya Nina nishimwe nyuma kuri kamera ya Kabe David mutibegeye uko Nina abakunda cyane babiti ndabakunda hama na commentaires zanyu hama ciao tuzaba dusubira kandi mu kiganiro kizagikurikira.